ni filimi yasohotse mu mwaka wa 2022 igabwa izina rya Child Train of Sister cyangwa se umukobwa w'umuvandimwe. Iyi ni filimi tujye gukorera ubusesenguzi ndetse we ni camake nge umva kuri micro ndi Bonheur ABAYO. Aha na handi ni kuri Bonheur ABAYO official hamwe honyine ushobora gusanga ibintu bigiye bitandukanye, ama documentaires, incamake z'amafilimi agiye atandukanye agiye akanyuzaho. Yumva kuri micro ni Bonheur ABAYO ikaze. Iyi filimi yiswe Children of Sisters wajya kuri channel yitwa Bonheur ABAYO official. Iyi channel ni imwe rukumbi ni uzajya gukora no film. Ndabashimiye ndetse nanabaye ikaze muri episode ya kabiri tuzasobanura mugahe gato cyane gakurikiyeho.